Meze neza. Wari urahari? None se umva, ntabwo nari nkwerutse pe. Ntabwo nari nkwerutse pe, ndabona umeze neza rwose, urakomeye cyane. Ariko uretse hari andi kujya, ndi kwihuta, abantu hano hirya uze kumpamagara kuri phone, sibyo? Nta kibazo. Nta kibazo, turahura mukobwa, nta kibazo. Yes, mbega agafone keza, aka ndakayoye rwose, ndagakokoye ngewe, banyita nde? Ndagiye kabanza nyamafoto ari nk'umuntu navuze taci rwose, naho nahura nyine, ariko se kabanza agenda atansa. Umva sha, ni nziza rwose, kandi n'amafoto nk'umuntu nyine wahashye. Ariko se sha, ntacyo, ariko ntacyo, yihangane nubwo ari inshuti y'iki gihe ni amafaranga, ntabwo ibyo nabijyamo, gusa kanyijyane nta kundi azihangana. Reka nze mpamagare cya Fifi cyambwiye yuko turi buganire. Nze nyihamagare tujye twaganira. Ko nimba mbona se Reka mbwire. Bag yanjye ifunguye. Reka mbwire ntuzobe, reka mbwire ngenda ku Telefone yanjye ninde wayinyibye? Ariko se kuko mana, ese muhamagaje iki? Ubuse phone yanjye bayinyibye, nabigenza ute? Ndumiwe none. Kaze nikurikirane ndebe yuko cyaba cyayinyibye, cyaba ari ubu inshuti yanjye ariyo duhuye. Ubuse niyo yaba inyibye phone? Ariko inshuti z'iki gihe ntabwo zizewe. Kanze subira inyuma njye kureba yuko yaba ari we uyitwaye. Y'amafoto nawe ubundi se ibyo ntabwo bindeba, nashaka arire cyangwa kinini, ibyo ntabwo bindeba. Ah, iwe sha, ndi kumva noneho ntawe urangira uyu munsi, ariko ntacyo, kabanze. Iri ngiri, Yesu we!